nani yo ndagira ni kibazo n'ije kuzinga amategeko zacu kuko mujya kubona ibibazo byamaze kuremera bitagifite igaruriro ubundi nta maso mugira mwakabaye kuba mupfumura mukareba kure abaturage batareba mukamwabibonye kare none mubonye rusororo yuzuye mutazabona aho mujya musigaye mujya mu bishanga bidakwiye ko mujya mu bishanga kandi muri abakire n'iki ubundi babajyane muri bya byuma bitwika rero ntimuzi kuvuga ibyuma bitwika ngo ni insinereta sanga ndimi naryo ridahesheje u Rwanda agaciro ubwo rero tuvuge ngo namwe mwaserukiye rubanda mwabonye ikibazo rubanda ifite murakivuze ngo gikemuke ibintu byamaze kugera i Rwanda baka mumaze ikize aho ngaho nkumve ni iki ntibikwiriye kuba kuriya dufite tekinoloji insinereta barugushyira mu insinereta mu minota ibiri akavukana turukariya uragiye ntabwo bihenda birahendutse tugomba abanyakubahwa nkasaba yuko ahubwo dukwiriye kuba aba mbere mu gutinyura abanyarwanda usigaye ubona samu insitushonizi iriya birababaje samu insitushonizi ejo bundi ahantu twagiye rusororo ngo ni ahantu ntihariya se nubwo tujya hepfo mu kabande hari ahantu ruguru ko ndeba ari heza kuki tudahamba hari ngo hari hari na insitushoni y'abana abangaba bahari za bingi ababo hakwiriye kuba haterwa ibigori nayo hakwiriye kuba hari ibintu nk'ahari hari hakwiriye kuba hari porodakitivu ngo hari rizavudi aba bantu ntabwo ukwiriye kujya kuri za bingi bajya kugenda kuriya ukwiriye kuba uri porodakitivu banyarwanda banyarwandakazi hari inkotanyi zisigaye zireseriva aho bazazihamba ndabashimira mbifuriza amahoro y'imana mbabwira nti mukomere cyane aho imana y'amahoro imane namwe imana y'u rwanda ibaye namwe ibyo murimo byose ibihezagize ibihe umugisha ntitugasubire mu kanyiko nimara kwa mutabazi ubwo rero rusigaye ruhenda kurusha umushinga ubyara inyungu kurusha ubukwe bugiye kubaka urugo nabwo ntibwakabaye buhenda kurusha koko mperutse kubona umwe mu bashingamategeko avuga ati nta kibazo mu ivangandimi leta yahaye u Rwanda agaciro ivangandimi mujyane munsi ni leta mugire ibiki abatwike amategeko yose baraseka byabaye rwose byabaye imvugo nziza igitangaza byabaye haba n'umuntu n'umwe ukopfora ngo avuge ati ibi bintu ntibikwiye muganga rutanga rw'amaboko komera cyane komera cyane kuko ibi mbabwira mbabwira nk'umushakashatsi ntabwo ugiye ibintu biba ngo tutubiri ntabwo ari ugupfa kuvuga ibije byose ntabwo barabikora ngo bakagushyira mu nsinireta bagatwika mu nsinireta z'ubundi ni iki ubwo umunyarwanda uba ubwira kuvugira umunyarwanda ubwo arumva ari iki yegora wavuze gutwika ukareba ko umunyarwanda agusubiza vuguti bamutwike urebe ko umunyarwanda agusubiza umuntu ni nk'undi banyambambaroga nta gatsiko kagenewe kuba inyuma none cyubawe mukirinde gutwikwa cyangwa karebe bashaka kugutwika hano hose uko baremwe barareheshye imbere ya nyirigira ndabashobora mbifuriza amahoro y'imana reka tuganire turimo kumva n'akaririmbo ngo umuntu ngo abantu ngo umuntu ni nk'undi nta kiremwa gisumba ikindi abantu bose barareshya imbere y'imana
ariko mwisi ntabwo bareshya aho mu Rwanda bashuhuje mukomere cyane imandwa nkuru rutanga rw'amaboko ndagushuhuje cyane ndakumva rwose uburakari bwawe ndabwumva nabo mubona kimwe uretse ko nanjye mbibona kimwe nawe ibyo kubandwa no gutekera ndabyemera ibyo gushingura abantu ndabyemera gushingura abantu nako ngo nukubahamba ngo gushingura uravuze ngo nukubahanga nuguhamba ndabyemera umuntu ntabwo yaremewe gutwika n'ibibi byaze ngo n'abazungu badafite aho gushyira abantu ubwabo ari butoya cyangwa se bariya bangwa ntibarirezabahinde rishindi bari ntabwo mbazi iyo baturuka bariya abantu babazanye nyine imico y'abantu kuko umuntu w'umutwitse umutwitse nyine bagiye kimwe uko inkotanyi zafataga imirambo zikayitwikana abamama barabatwitse na ba data akaba ari nako gahinda dufite tuzapfana kuko iyo utashyinguye umuntu wawe uhora umwikanga uhora wumva ko azaza uhora umutegereje wumva ko adahari bambe ko ahari wumva ko umunsi umwe azagaruka ariko iyo wamushyinguye rwose ukamushyira mu gitaka ukamupfunya ukamwambika neza ukamuhera ibyo agomba kugira nabyo ukamuherekeza ukamushyira mu gitaka ugashyiramo ubuze ahantu hari nubwo utamureba mutari kumwe ariko uvuga uti aryamye hariya ahantu ni mwari amagufa ye ngiye nayabona hari nabo bataburura nyine bakazajya kubashyirwa iruhande cyangwa se bakabumisha imirambo bakayumisha ukavuga uti umuntu wanjye ahangaha niho yasaziye niho aruhukiye bari mu buruhukiro ariko iyo utamushyinguye baramutwitse ivu nk'uko babivugaga se barishyira hehe ivu barishyira hehe umuntu wamutwitse nyine abagiye na roho ye ntabwo nzi ko yaguha amahoro rwose rutanga rw'amaboko imandwa nkuru y'u Rwanda ndakumva rwose ndanagushyigikiye uburakari bwawe ndabwumva ikintu nakumvaho ni uko mbere usingiza ngo Kagame ni nyagasani ngo niwe mana y'u Rwanda ntabwo mwemeranya nawe habe na mba nta muntu n'umwe ugomba gushyira imbere y'imana niba ari uguhakwa uhakwe niba ari uguhakirizwa uhakirizwe ariko niba ugomba kuvugira abantu bose wowe gufata umuntu umwe ngo umusubisha abandi wowe gufata Kagame ngo umugire imana y'u Rwanda no ahangaho nawe urabikwemerera sinabigukunze rwose rutanga rw'amaboko uba imandwa nkuru bandwa uterekere ari ukuranirwa uterekere n'umuzimu uguteza kubona ko Kagame ari imana y'u Rwanda ngo ushyire umuzimu uwo muzimu umuterekere neza ku murongo kandi umuhereze ibyo agusaba byose umuhereze igicuma asomeho umuhereze urwagwa asomeho niba ari umuzimu wapfuye tegeka umutekere umuhe ibyo akwifuzaho byose ariko reka kuvuga ngo Kagame ngo ni nyagasani rwose igihe nk'ikimana ntakikubabarira imandwa z'iwanyu zo kwa so wanyu no kwa basogokuru bawe ntabwo zizaguha amahoro igihe ni nayo mpamvu wasanga niyo mpamvu inzu yawe zayitwitse ejo bundi ni uko ufata umuntu ukamugira nyagasani urumva nibura wagombye kubanza akareka agapfa ukamuterekera keze niwe uri kumuterekera umuzimu we ubuzi ko yapfuye kubuterekera umuzimu we neza ariko gufata umuntu ukamwitiranya ngo n'imana ni ubuswa nta kintu ibyiterekera byose ntabwo bizakora ntabwo abakurambere bawe bazakumva ndakubwiza ukuri rwose ubwo rero umusaza twe rutanga rw'amaboko ngo nuhagarira imandwa nkuru z'u Rwanda ariko rero umenya umuntu aterekera abazimu be umenya nta muntu uterekera abazimu b'abandi ni uko mbizi njyewe umuntu aterekera umuzimu we niyo mpamvu kudaterekera kutibuka abacu neza ngo tubaterekere tubahe ibyo batwifuzaho niyo dukurikiranye niyo mpamvu u Rwanda rugiye kurama ruzagira aho rukanazima ku mugabane w'isi kubera ko ntabwo duterekera abazungu baraje baratuganza badushyiramo ibigirwamana byabo ngo ni Yezu na Mariya na Bikira Mariya n'ibyo byose aba ari byo abantu bashyira imbere abantu bakibagirwa ba se na ba nyina abantu bakibagirwa abasekuru na ba sekuruza
bakabibagirwa burundu bakabita bazimu ngo ndabazimu ngo bateye ubwoba niyo mpamvu rwanda rugiye kurama buri wese atari kintu muzimu we buriya nk'umuzimu uhabyara imana umuryango uramutse uwuterekeye ushobora kubaha amahoro ukabasubiza icyubahiro niba yari icyubagize ubwo rero buri wese yajya aterekera umuzimu we abandi baterekera mfite uburyo mbaterekeramo n'abandi bagiye muterekera banyu ntukibagirwe umubyeyi wawe biriya bintu babahaye ngo by'ubucuruzi ngo tengeze abadaniye n'abanyamerika ngo mugomba ngo kwanika amagufa y'abanyu nizere ko ari ay'inka bandika nk'uko babivuga cyangwa se ingurube ngo bagiye bafata amagufa y'ibisimba akaba bashyira mu tubati nizere ko abantu mwayo mwabahambye mwarangiza mugafata ibiremwa muntu mukabishyingura gushyingura ni ngombwa ni ingenzi kuri wowe bwawe no ku muryango wawe no ku wo ushyinguye rwose ndabibabwiza ukuri njyewe kubera ko kudashyingura nzi uburyo bimera nzi uburyo bibabaza nzi uburyo uhora nabyo nzi uburyo uhora uburyo uganira nabo ariko ukabona ko batashyinguwe ariko abacu ntabwo baturenganya kubera ko ntabwo byaduturutse ko tubashyingura ntabwo byaturutseho kandi barabizi ko tubashyinguye umutima yacu kandi ko nitukundira tuzabashyingura niyo mpamvu duhora turwara tuti nibura tuzagira aho biciwe tuhavugira agasengesho tuti mana y'u Rwanda mana y'abasogokuruza bacu mana ya samvura na nkiko na babandi bose babasaza bakuru bose banyagasani muduha amahoro muduha ubugingo muduhe kurama muduhe kororoka muduhe u Rwanda ruzira umuze muduhe u Rwanda ruzira ubwicanyi muduhe u Rwanda ruzira ubugome n'ubugambanyi tukabaterekera rwose tukabaha urwaga bagasomaho tukabaha tukabashigishije umusururu gutekera umuntu no gushaka ikintu yakundaga cyane cyane ukaba ari kimuha kandi ukakimuha neza babandi basenga Bikira Mariya bari buvuge ngo babandi bari basenga Bikira Mariya bari bumbwire ngo nagaciye ariko buri muntu wese aza mu isi aza mu isi afite misiyo ye niya misiyo yawe ari ukwamamaza Yesu na Bikira Mariya rwose ni uburenganzira bwawe nta n'umunyabyivangamo rwose buriya muntu ukwemera kwe niya misiyo yawe ari ukuza gusobanura gusomera abandi bibiliya ukababwira ukuntu bibiliya ntagatifu cyangwa se bibiliya y'icyo ukajya ubasomera imirongo yo muri bibiliya yose nk'aho batazi kuyisomera ukayibasobanurira n'igihe n'icyo navuga ariko se ni gute umuntu yumva ko agomba kubaho agendeye ku byanditswe muri bibiliya aho nkavuga ni uburenganzira bw'umuntu wa mugabo umuntu aza muri mu isi kuba iwe muko ashaka rwose ntabwo urabyivagamo cyane ariko nanjye nkifuza ko ntawe ugomba kwivanga mu byanjye mu buzima bwanjye uburyo nemera ibyo nemera n'ibyo ntemera nkumva nta muntu wagombye kuza kubinyivangiramo rwose nanjye nk'uko ntivanga mu kwemera kwe ntivanga mu mashapurere muri za Bikira no muri Bikira Mariya ntivanga mu mayibukiro no mu masengesho nanjye nkumva ko nta wagombye kunyivangira mu buryo nibuka mama na data na sogokuru na sogokuruza n'ubuvivure bwanyu aho mbere y'ubuvivure n'ubuvivure n'abantu bose kugera kuri basaza bakuru ba Mushindi n'abandi bose n'abandi ba byose ibintu nk'ibyo ubwo rero umusaza reka twivugire icyakaje umusaza rutanga rw'amaboko ariko akomeza n'umujene nuko afite ibyanwa byinshi cyane yavuze ngo ngira imisatsi ngo ni bwa ngakoresha ikonde rituma umusatsi ukura abari ifite muri koreshe yarakajwe nuko ngo bagiye guverinoma y'u Rwanda ngo batuye itegeko ry'uko bagiye kujya batwika abanyarwanda mperutse kubabwira ko aho guhamba hashize inkotanyi zishe abanyarwanda benshi zica abanyarwanda benshi abanyarwanda bicwa n'indwara cyane abanyarwanda bicwa n'amasasu abanyarwanda bicwa n'amadepresiyo abanyarwanda barapfa cyane ku buryo aho guhamba harashize u Rwanda ni rutoya ku buryo bikurikiranyije n'uburyo abanyarwanda babyara n'uburyo bicana ubwo rero icyakora ubundi mperutse kubabwira ni hano mu Burayi ho bagira bakabataburura
ngiye kumva numva batwite ako ngiye kujya cyeceka ntabwo zongiye kujya mbabwira ibintu ibyirako bigera uko bari kutagize zita zibikora kutagize sigeze kugira kwanzibwiye amarimbi ntiyongera kuko imyaka 10 ishize rwose ni ibintu ugeze inaha bakujyana kukwigisha bakutembereza bakwigisha ibintu byose bakakwereka ibintu byina ukuntu bigenda twagiye kwiga batubwira ukuntu batujyana kwa hariya abareba kuri amasanduku batubwira ko rwose imyaka 10 ishize bamukuramo bakahashyira undi wenda nk'abari abantu baba batazi ko badafite bene wabo hari nibo bashyira bakuramo kuko iyo yose hari umuntu ugira usanga hamaze igihe kinini wenda ntaho hazamo ikimenya n'ingine burumvikana ngo rero ndababwiye ngo inkotanyi nti amarembo yarashize bukeye numva batazitangazo k'umugore k'umuntu wese ngo ntabwo bagomba kongera gukoresha amakaro kubera ko ngahantu hashize ngo ngahantu ho kubahamba hashize mbame ngo hagomba kongera kujya hongera gakoreshwa umuntu agomba gushyira ibintu bikomeye cyane bende by'amabeto n'iki byose kuhamba ubwo rero ikidepite cy'igisaza cyavuze ngo senirate ngo n'iki byose ngo bivuga ibyongereza ngo bipfuye amaso bivanga ndimi niko urutangaga amaboko yabyise urwo rusaza rwaza ngo rwose ngo nta kigoye kirimo ngo umuntu bagomba kumutwika ngo bakamushyikira haya ngo rwose ngo barahendutse ngo ni byo byiza ko hano ku bazungu nibyo birahendutse cyangwa se umuntu udafite abe nta mpamvu yo gutwara umwanya w'umuntu hari abantu baba badafite abantu babo rwose umuntu bakamuturagura nko mu muhanda nta n'idata adafite ubona nta bwenegihugu ubona ntacyo bakamusanga mu muhanda uwo nguwo rwose kumutwika nta kibazo mbibonamo ariko umuntu ufite abe bashobora kumuherekeza bakagira gute nk'abanyarwanda igihe cyose ntabwo ari umuco wacu nta muntu wagombye gutwikwa rwo gusaba ikinyarwanda urumva ahubwo inkotanyi reka zigira inama zigabanye kwica zirekure igihugu abantu batunganya igihugu abantu nibo kujya bapfa umusubizo bapfa buri munsi maze murebe ko amarimbi atazaboneka ubundi se kera ikibazo cyabaga gihari ni iki cyangwa se mugure butaka muri za Kongo nayo hose mujye mujyane y'abantu kubahambaye aho ni hanini n'ubuganda nayo hose nkaho mu Rwanda ntihatuye gukurikiza abantu mwica gukurikiza abantu mwica n'abantu mwicira mu bitaro aho mwicira mu mihanda aho mwicira mu magereza aho mwicira kwa bakabuga n'ukabagacinya ni benshi cyane ku buryo ntimushobora kubona aho mubahamba abanyarwanda barabyara cyane ubwo rero kubona ahantu muhamba abanyarwanda ntabwo bizashoboka rwose mwankura amaraso mwe reba barahambye wa rutagaga amaboko ati jyagenda mu bishanga muri murama abantu ko ari mu manegeka mwarangiza mukajya guhambayo none se amanegeka ari gutura ahantu no kujya kuhamba izo nkambi ntabwo zizatwara imirambo zikayijyana mu bishanga ni ukuvuga ngo no mu mazi bagiye kujya bahambamo kubera ko aho guhamba harashize ahantu hazima ngo barahafashe ngo bafashaga ahantu ngo bazahambe abantu babo hari ngo hari reserve nuko numva akavuga muri ibyo bitongereza byayo ntazi ngo hari reserve ngo ku buryo ngo bazajya bajya guhamba abanyarwanda ngo ku buryo umuntu avuga ati hatazashira nkabura aho mpambwa cyangwa se mpamba mama cyangwa data cyangwa abana bange nibapfa nkabura aho mpamba bahagize gute barahafashe ubundi ikindi mushobora kujya mujyana abantu mu misozi hejuru kubahambayo niho adatuwe ahantu adatuwe muzajye mujya mubajyanayo cyangwa se mutaburure ba nyoko nabo barahambye na ba so kagamahere kuri nyina amutaburure batabereyemo abandi murumva ni uko bimeze mwankura amaraso mwe mwica abanyarwanda ku bwinshi muzi ko muzabahamba he ku Rwanda ari rutoya ubwo rero rutangaga amaraso yarakaye ariko ndamwumva uretse ko uburakari bwe natitonda buramukoraho ruriya Rwanda ntawe uvuga niyo waba uri inde niyo waba uri imandwa ku mana cyangwa uri imandwa ku nkuba
barakumenada barakumena wakwicategeye wa mugabo wa mugani wa wandi bakubwira cyangwa se ugaso ugahunga wagira ukabivugira hanze aha itakwa ubu nta gutinyira upfu wa mugani nta gutinyira upfu ubwo tugomba kuvuga ibitegena neza aho wawe uri hose wapfuga pfa bakagushingura nta kunda kugira ngo uzagende ujyanye umujinya cyangwa ujyanye agahinda wabivuga rwose hanyuma rero bigacuka byagaciro kuko dukomeza kuzitinya kuko ngo ntituzibwire ngo ntitukazibwire ngo ntitukavuge ngo ibitagenda neza ngo ntitukavuge ngo ntitukomeze zizakomeza zica abantu batura amategeko nyine adukandamiza ababo babashyingura abacu babatwike ababo babashyiraho amakaro abacu babashyiremo bagira ifu bajugunye aho babonye hose kuko bashyira amanamo n'isano kugira byose ntabwo ivu riba ryinshi kandi ivu bashobora kurinda no mu muhanda rikagenda nyamara niyo naho bavuga ngo baza batwika ngo barinage ngo mu nyanja cyangwa mu ki ariko nyiha ko umuntu waba yapfuye ejo bundi umugabo w'umwami aherutse gupfa yari yabwiye ngo bazamutwike ngo ivu barinage muri jaride yabo muri mu busitani bwabo ibyo byose mbona yarafashe umwanzuro mubi kubera ko yagombye kuba hari imva ye abantu bakajya bajya kuyisura nk'umurage umuntu wabaye umugabo w'umwami kera uko nabigenza mbaye umugabo w'umwami kubera nawe yavuga nti mujye mujyana mujye nibura hakaba hari imva bwo bati ahambye hariye no gutwika cyakora njye muzarwike nimubona aryo bibabereye ariko nakwifuza ko abuzukuru bajye bazavuga bati hari yashyinguye nyogokuruza abuzukuruza nabwira kwifuza nanjye nejwi naraza babwira ukuntu nifuza imva nibura ya mama mvuga nti nanjye nkajya ngenda nkahicara wenda nkahajyana uturabo nk'uko njya mbona abandi bazijyana nkatereka y'akarabo wenda nkavuga nti hari igihe nkora indabo nkurinde gukora nkunda indabo cyane nkakora nkatera nk'indabo nkavuga nti disi ururabo mbanduteretse ku mva ya mama y'ibihari cyangwa ya papa cyangwa wenda yabere mama nkavuga nti nibura mba mpagiye ndetse nkayicara hari igihe uba wumva wicaye ubakumbuye ukagiye nkavuga nti disi wumva ngiye kubasuhuza nkabaganiriza nimugoroba wenda akazuba karenze kuvura byifuje kwa rero nanjye ntiyakwifuza ko wenda abana bajya bajya bavuga ati hari harimo nyogokuru uramutse ugezemo hasi wamusangayo nibura ugasangamo za denize twebwe ubu ngubu ntihari ngo sinzi ko twaza bajya za adene cyakora kiyo tugiye nko mu nzu ariko nkabajya hari nk'abagiye amazu bayatwika nta kintu na kimwe cya suveniri bafite nta kantu kamwe k'urwibutso bafite bibukira abantu babo ubwo natwe nyine twagiye duta ibintu tukagira gute tukavuga uti nakahikanuka nimo twaturemangingo twa mama naba mfite wenda kuburyo kera tuzapima tukaba twazajya naho babikiye wenda ku buryo se wafata nk'itaka ry'abamwishyura ukabikoraho ukabikora n'ibintu ukavuga uti aha kantu ndagafite ubwo rero ikintu nicyo umuntu atindaho cyo gushyingurwa ibintu byiza cyane ngiye niko mbyemera ariko abazaba bariho nimba wenda ntaguye mu mazi kuko umuntu ashaka kugwa mu mazi ntanaboneke nabyo birashoboka rwose ukabona nko mu ndege ikamanuka ikagwa mu mazi abantu bakazimira ariko umuntu yipfushije yisaziye ngiye numva bamushyingura umuntu akajya bavuga bati nakashyinguye hariya ubwo rero icyo abanyarwanda bagomba gukura ni ikintu gukura inkotanyi FPR rwose babwiye barutanga rw'amaboko n'abandi bose bajene muri mu gihugu cyanyu muri mu Rwanda n'abari hanze nagira ngo mbagishishikaze gukuraho FPR inkotanyi kuko nutazikuraho n'akatazaza bazakazana akataraboneka ku isi kazaboneka mu Rwanda yavuze ko utangaga amaboko yarimo avuga ngo mu gihe kujya mukwa n'imbwa ngo kuko ngo zisigaye zihenze kurusha inka rwose ndagushyigikiye bagiye kujya ariko ubuzima inkotanyi zazanye mu Rwanda wowe utangaga amaboko uravuga ngo uzi ibintu byazanye mu Rwanda nawe zigeze nko gutwika abantu n'imbwa bazazikwa nkubwize ukuri n'imbwa bazazikwa rwose ibintu bazanye byo kwica urubozo
ibintu by'ubusambanyi bidafite agaciro bitaba ahandi ku isi, ibintu byo tugahamba n'iki byose, ibintu bya byazatumye nakomeza dutukana. Yesu ari gutukana ukamushobora igitutu kikazuka mu kanwa kawe, ngo byabaye ngombwa dutukana, byabaye ngombwa kudutukana dutuka abantu kuri ba nyina kugira ngo batuveho. Kuko ntabwo umuntu yakugendaho kuvuvutse agakwicira abantu, agakwicira abantu bagashira akabamara ukamuhunga, akakugenda akagusangayo, akagukomeza akagusereza, akaguteza isi, akaguteza isi ugasigara uhagaze nk'igiti, kandi waravukanye n'abantu 10 na 20, warigeze kugira umuryango munini cyane udafite icyo ubuze, kandi wowe ugashiduka wisanga ahantu bakuriho n'induru, bakuriho n'ibyo za polisi, ntibyo bitusi, aho uciye hose ngicyo cya kigore, aho ugeze hose rwa rugore rubi, aho ugeze hose rwa mukankiko, aho ugeze hose rwa runtu, aho ugeze hose rwa ruraya, aho uciye hose dore nk'ibi induru ziravuze, aho uhagaze hose ntawe ukwegera, aho ukuye hose ntawe ukuvugisha, aho abantu bose baragutinya ntaho wagera, ntawe uhamagara mu kirori cye cyangwa se ngagutumire mu bukwe bwe, ntawe aho ugeze hose bakureba nkaho uri ikintu. Ini shows icyo gihe rero uba oprivé yo kuvuga uti intware yose mfite ndayikoresha nubwo itanyuranye n'umuco nyarwanda, iyo mico yanyu ukayica ukayihindura icyo imico ukayikuraho burundu, ukavuga uti mwagashwera banyoko, ukabivuga kandi ukuye ku mutima, ababyeyi ukabubahuka kabwira uti mumveho, mundekere amahoro yanjye navukanye, ntabwo navukiye gutukwa, ntabwo navukiye kwicwa, ntabwo navukiye kwicirwa, ntabwo navukiye gupfana agahinda. Umucuka ucigaho burundu buri bundu byo kuvuga ngo uyu mugore ngo cya kigore ngo bakagukagisha ngo nta mugore utukana ngo nta munyarwanda akadutukana, abandi bakaze ngo rwose ngo guceceka ngo credibilité byawe Fransa byawe ntazi, ngo mukanyika rwose ngo ugomba guceceka ngo uzaba umuyobozi, kavuga uti no, mundekere amahoro yanjye, ibindi byose mujyane, mujyane ubwo basuzuka bwanyu ngo ni ubuyobozi, mujyane ubwo basuzuka bwanyu ngo ni imico, ugafunga pinya imico ukabicekaho. Nkabiyama nkavuga nti ntihakagire umuntu imita umugore, ntabwo ndi umugore w'abaso, sindi umugore w'abasaza banyu, sindi umugore w'abasokuru banyu, sindi umugore wanyu, njye ndi mukankiko, sindi umugore wanyu, sindi ibiki n'ibiki, urumva ngo wakari ubwo waragara amarya singaramye, ntarugo ndi umugore wanyu, ntakagi uwabonye ubugore bwanjye azajya avuga ati wa mugore we, ariko abandi mwese ndabiyamye cya kigare cya kigare cyataye umuco kizahara cyajugura turahijyana kigari tugifunge, mwasanga ni bafunze cyangwa Imana ikabafungira ahatabona. Reka mbasezeraho ntabwo tuganira cyane uyu munsi, naho nashaka kubabwira, ariko nagira ngo mbashishikarize kujya gutera ingabo mu bitugu rutanga rw'amaboko, ndamukunda ariko mwangira yuko avuga ngo Kagame ni nyagasani, ako kantu gakosora nzakomeza nkwemere, kuko wibereye imandwa nkuru rwose, wikubitira ibintu byawe ibi mubitekera cya kinyarwanda, mva ni sawa kose bw'amahoro nyagasani. Maze umwami agakomera inkono rero mu mashyi, akanapfukama imbere yayo nk'ikimenyetso cy'uko nubwo nawe acirwa bugufi na rubanda, ariko nawe acira bugufi igihugu akagikomera amashyi, kandi iyi nkono ikaba ari ikimenyetso cya gihugu kibumbatiye ubuzima bwacu. Kiramutse kigize ikibazo kigahungabana, inkono ziramutse imenetse, urumva twarya, aba batarya rero ngo ubutarya burinanura abantu bapfa bagashira.
hanyuma n'umwami kazi umugabe kazi ariko ibintu by'ubwami nabyo ugomba kubigabanya kuko ntabwo ari byiza cyane bigushingiza ngo abami ngo bagomba kugira gute ngo nabo bagire igihugu aba umuntu n'inkundi wa muskwawe ufite ubwami bwubatse neza ingoma n'ikimenyetso cy'ubwami wikomeramo nicyaza gishaka kuguhungabanya urahagarara ukagituka ahubwo niko abanyarwanda batutse abazungu igihe cyo kwima kwa Kigeri kuko yimye batabishakaga ariko arima ni nkuko byagomba gutukana yes gutuka ariko muzi imbaraga ziva mu gutukana gutuka umuntu murabizi nari mubizi ndabega n'inkotanyi kugira ngo utsinde aba expire zara batutse abatibe bakiruka gore nange uze ngo kupitura ngo rututsi kandi ndukwiye ku mutima wanjye indani nta mikino nta miyagirimo nkomeje ngo tuka ngo tukuze ngo tukagure mutana muri gosh mutana mu mutima ngukubita hariye ngo ushwanya gusa he ngoka bimeze ngo watutabi sawe urakina wowe irahashinze imizi iyo ufite rero umwami iyo ufite ubwami bwubatse neza ingoma n'ikimenyetso cy'ubwami wikomeramo nicyaza gishaka kuguhungabanya urahagarara ukagituka ahubwo niko abanyarwanda batutse abazungu igihe cyo kwima kwa Kigeri kuko yimye batabishakaga ariko arima ni nkuko byagombaga kugenda babihagazeho barangije bajya mu mihanda mu nzira nyabagendwa barabyina bati tubarusha umwami tubarusha umwami mwambwa mwe umwami ni Kigeri tubarusha umwami mwambwa mwe babibwiraga bati ushanuka mwe iyo dufite ingoma rero turi ku ngoma tuzabi umurongo wanyu uko bukeye urabeje shan ntabwo batukaga abazungu batukaga abahutu turimo kuba deconnecta imvanze zo ndimi ariko simbikunda turimo turi comokora murongo wanyu uko bwije n'uko bukeye n'uko bwije uko bukeye n'uko bwije ndakoresha amagambo mushobora guhita mwumva nonaha niba umuntu yaracometse kugira ngo abone umuriro kuri telefone waragize ugacomokora hari umuriro uri bujyemo network irimo gucika murandasi internet irimo kuvaho ntabwo bikirandaranda murandasi kuranda iyo jambo niyo ryavuye murandasi ntagagamoko reka amasaza y'abanyarwanda bifuriza amahoro y'imana yabwiye ngo gusenga ni nko gutumura itabi ubundi ngo murongo wanyu kubwije n'uko bukeye rwose ubwo nababwira iki mucumeke kose yababwiza ukuri asigaye mugerageza reka nze mbasezereho abanyarwanda uyu munsi ntabwo tuganira cyane fata n'intoki zacu sinzi ko intoki zanjye urimo kuzibona ndumva zirimo gufata noneho nkatamira ndetse nkanyunguta nk'uko umwana anyunguta ibere rya nyina turabigira cyane n'injishi yanjye n'abana banjye bamaze kubitora ukagira urabona ko iyo umwana yabuze urukundo na kwa kubana ajya kwibana konka urutoki ndimo kubikubwira nk'inzobere mu by'ubuzima by'umwihariko ubuzima bwo mu mutwe nubona umwana wawe yonka urutoki nubona nyara ku buriri arimo arashaka agashyuhe ko kubana yabuze urabeshya sha ariko na ariko uyu muntu sha wamanuka urabeshya ngo mwana ngo kunyara ku buriri ngo ni uko ngo ngashaka agashyuhe nase umuntu anyara ku buriri abishaka ahubwo wowe bazakwigisha anatomi hari igihe uruhago rw'umwana hari ibintu hari n'amafamiye rwose agira ako kantu kameze nk'inenge mu ruhago ku buryo abantu bose b'umuryango baba nyara ku buriri ntabwo ari ugushaka ubushyuhe nta muntu unyara ku buriri abishaka n'umwana ntabwo anyara abyumva
ashituka yahanyaye harugiye akahuka yarahanyaye atazuko byagenze hare nduka jubeye kandi nago narakureke ngo kuryo toki ngo ngabayabuze urukundo arawe ugiye kuvuga ko nabarya inzara zabo ari ukugira gute burya hari ibintu ugomba kwitondera mwa bantu mwe bakwitondera kwera ngo kuza mukaza kuba gatwiko genda gakomera